Turabasuje mwese mwamaze gukora subscribe kuri Inkuru TV, namwe mutarabikora mugende mukore like, share na comment, kandi nyine musige mukanze nawo hantu hari subscribe. Tubagezeho inkuru zitandukanye, tubagezeho ubuhamya, tubagezeho ibyubaka umuryango nyarwanda, abakuru, abatoya n'urubyiruko birumvikana. Hanyuma kuri uyu munsi imbere yacu nk'uko mubibona dufite umukobwa ukiri mutoya, navuga ngo aracyari umwana kuko umwana ni umuntu uri munsi y'imyaka 18, wenda nawe araza kutwibwira muze kumenya uwo ari we. Turagira ngo abantu bakurikiye iki kiganiro utangire ubabwira se nge nkuzi nka Jamila, ariko se ubundi Jamila ni muntu ki? Nitwa amazina yose. Yego. Nitwa Imana wacu Chanela Jamila. Mu rugo ni umwana wa mbere, dutuye ku Ruyenzi, niga Saint Emmanuel wa gatanu. Nuko nyine koloneli kubitinze. Ariko ndi mu wa gatanu. Ndumva ari ibyo. Wa gatanu ndi kurumva mu wa gatanu, hari wa gatanu w'amashuri abanza, hari wa gatanu w'amashuri yisumbuye, wa gatanu nabwo umuntu aba yiga ibintu bitandukanye, ni wa gatanu w'ubuhe kugira abantu babimenye? Niga mu wa gatanu secondaire, niga telecom. Jamila rero mwabise arabibwiye, ariko ntago ugeze ubabwira ikigero cy'imyaka urimo. Ifite 16. Jamila rero twakumvise cyangwa se n'abantu badukurikiye bakunze kukumva ku maradiyo, by'umwihariko kuri Radiyo Salus, nk'ikiganiro navuga ko kiri mu bya mbere cyangwa se nka radiyo iri mu za mbere zabashije kujya zinyuzaho uko isaha igeze, zikamenyekanisha ko iyo saha igeze nyine abantu bakabyumva, atari kuvuga ngo hagiyemo amakuru cyangwa hagiyemo ikintu iki, abantu bakakumva na n'ubu ngubu baracyakumva. Mu by'ukuri ibyo bintu byagenze bite kugira ngo ujye uvuga ayo masaha? Ese we nyuma yo kumva yo kwiyumva cyangwa se watangiye kujyaho ufite igihe kingana iki? Ese urabizi ubundi ri coding ari ya jwi abantu bakaryumva ko uvuze ni saa mbiri ni saa tatu gutyo? Sinakubwira yuko mbizi ndi ku recording nyine, sinakubwira ko mbizi ndi ku recording biriya by'amasaha, ariko nyine ikintu nzi nuko nshobora kuba narabifashe mfite nk'umwaka umwe n'igice cyangwa imyaka ibiri, ariko kubyumva nshobora kuba narabyumvise gake niga primaire, ariko akenshi nabyumvise nangiye secondaire mu wa mbere. Uti wabyumvise utangiye secondaire mu wa mbere, icyo gihe ukiyumva ko ari wowe wabyakiriye ute? Nyine kuko nari mbizi ko binyuraho, nari mbizi ariko nyine ntago nakundaga kubyumva. Rero kubyumva ndi ku ishuri, urumva hari abanyeshuri nyine bakubwira kubasubiriramo, iyo babyumvise birabatangaza kenshi nyine, nyine biba ari ibintu bimeze gutyo. Njya kubasubiriramo? Aya abantu benshi ntabwo ngunda kubasubiriramo kubera ko birangora, kajwi nak'umwana cyane. Ariko nawe noneho ushobora kudusubiramo mu ijwi ry'ubu ngubu, nubwo hataba ari muri ka kajwi, ariko bikumvikana ko yaba ari abantu barashobora kuvuga ati nta muratubeshye undi ntago areba uvuga amasaha. So ndavuga sanga saa sita. Kuri radiyo ni saa sita. Aho ngaho iryo jwi uduhaye ni ry'umwana. Ubu ngubu ugiye nko kuri coding uyu munsi, ari Jamila w'imyaka 16, wari codinga gute? Nsubiyemo nyine gutyo. Kuri tukavuga ngo ni uw'imyaka 16 ntabwo ari umwaka n'igice. Ese ubu navuga gute? Kuri Radiyo Salus ni saa sita. Yarakuze cyane. Ntabwo ari iyo saha wumvikanyeho gusanya n'ibindi biganiro nabyo turaza kubigeraho, ariko se mu by'ukuri abana bakimenya yuko ari wowe uvuga amasaha babyakira gute? Wari umustari mu kigo, duha ishusho yuko byabaga bimeze. Ntabwo navuga ngo nari umustari mu kigo kubera nyine amasaha, ariko nyine byari ibintu bisanzwe, nubwo biba bibatangaza ariko nyine barabimenyera kubera ko twabanaga mu kigo buri munsi, nyine nanjye nari meze nk'abandi bose.
hanyuma rero tujye noneho mu bindi biganiro wajya gutanga hari imbere heza hari uduce dutoya wajyaga ushyiraho ku bakurikiraga ibiganiro bya Radio Salus turiya duce twaba wibukira uko wadukoraga nari gye najyaga nshyiraho imigani gucira imigani abana ikintu nibuka kuko byatangiye naramenya gusoma ubwo rero mama yaransomeraga nkasubiramo nyine noneho yamara kunsomera nk'umurongo umwe na usubiramo nyine akaba ari ku recording nyine tukarangiza umugani wose kugeza igihe namenyeye gusoma azajya nisomera se mu gihe utangiye kumenya kwisomera nukuvuga ngo iyo migani ni mama wayiteguraga naramenya gusoma niwe wayiteguraga kuko nta nubwo nawe kumenya aho nyishakira ubu ngubu umaze kuyitegura umaze kumenya gusoma noneho hari iyo witeguriye imwe n'imwe watubwiye ko ariko hari n'ibindi biganiro wakomeje gukora na nyuma yaho ibyo biganiro byo bimeze bite ndumva narigaga nko mu wa gatanu banza ariko ari mu wa gatanu nibwo nagiye gukora ku idembe yari iki niba ari navuga ikinamico yanyuragaho ku idembe byari kuri KT Radio nyine idembe niyo yari iyo kinamico gusa sinibuka Lore nakinaga ukuntu yitwa gusa nyine nabo nakinaga ari umwana ko nari umwana umwe mu bantu twakinanaga niho nagiye gukina mpavuye ngeze sixieme njya gukina kunoza kuri Radio Rwanda nyine mu itetero ndangije nyine ndangije sixieme babanyohereje kwiga ikibeho bita birangira nyine bashaka abandi nubwo ngubwo ntibuka Lore wakinaga oya ihe ndayibuka iteta ako nibuka mana yanjye subu ndabyibuka koko nakamwibuka ntabwo mbyibuka neza pe hanyuma ibyo by'amasaha by'ibiganiro kenshi ni mama wawe wabiteguraga umaze kumenya ubwenge ntago mwigeze mu biganiraho cyangwa se wabifashe ute mama wawe mwabiganiragaho mute nk'ibintu wakuze ukisangamo sha njyewe biriya bintu byo gukina ndabikunda n'iby'amasaha ndabikunda nuko nyine ubu ngubu sinzi nyine gusa byaragabanutse ko nisanze mu bindi bintu rero byo bigenda bigabanuka no kutabona umwanya kubera kwiga interna rero bigenda bishira ariko bitavuze yuko mbonye ahandi ho gukina nta kina kuvuga ngo ibindi se waba waragiyemo bitandukanye n'ibyo nibi nagiye mu kubyina tugiye mbyina dance moderne usigaye mbyina dance moderne mu buryo dushobora gushyiramo akazi cyo kaza kutubyinira icyane We'll be right back.
amafaranga mu kubyina nabyo byari byiza. Bivuze ngo ushobora nko kuzajya tukubona mu ndirimbo z'abahanzi. Cyaterwa kujya mu ndirimbo z'abahanzi ndi kubyina. Kubyina byo byanashoboka byashoboka nyine ngeze igihe cyo kujya moto. Nuko mbona bitaraba. Ni ukuvuga ngo twumvise Jamila turamwumvamo impano zigera nko muri ebyiri. Iyo navuga ko wabanje kwishakirwa n'ababyeyi n'iyindi navuga ko wewe wishakiyemo cyangwa se ukumva uyikunze. Impano ku bunyamakuru cyase kuvuga kuvumvikanira kuri radio no niyo kubyina ubihuza ute cyangwa se ubigereranya ute ubona ari kihe gikwiye gukura. Kuri ubu ngubu njye nkunda kubyina cyane, ndabikunda cyane cyane. Rero mba numva nabanza nkazamura kubyina kuko ari byo mba niyumvamo cyane kurusha nyine gukora kuri radio. Njye mbanza kuzamura kubyina tu. Kuri ubu impamvu turi kuvuga kuri Jamila ni uko abanyarwanda bamwumvise bakakumva ukiri umwana byagizwe mu ruhare na mama wawe umufata utubundi. Mama wanjye se, mama ni inshuti yanjye, akaba na mama, akaba umujyanama, ibintu byinshi nyine, ibintu byinshi. Mama wanjye se, mama ndamukunda cyane, cyane. Kandi abantu ntibaramumenya? Sha hari abamuzi. Yitwa Emma Claudine. Wowe hari ibiganiro yaba yarakoze ukumva bikwinspiye cyangwa mu byo kura? Sha uretse ko ibiganiro bye nawe nkunda kubireba cyane. Nicyo navuga. Gusa hari abantu benshi nzi bifasha. Nubwo njye nakunda kubireba cyane ariko hari aho nshishikariza kubireba ubundi bantu akagombye kubireba. Kuko nzi ko hari abantu benshi bifasha. Wese ntago bijya bigufasha? Nyine njyewe kuko aba yarambwiye akenshi urumva kongera kujya kureba ibiganiro ni nko kubisubiramo kabiri. Ubundi nawe aba yakwigishije. Hanyuma rero uti mama wawe uramukunda cyane ni inshuti yawe mu by'ukuri urumva ni nawe wenda watumye umenyekana cyangwa se wumvikana. Wiyumva ute mu gihe uzaba umaze kuba mukuru ijwi ryawe ricyumvikana kuri radio wenda birashoboka yuko wazaba n'umubyeyi n'igihe wazaba uri umubyeyi abana bawe ahubwo nabo bakajya bakumva ubyumva ute cyangwa ubyakira wumva uzabyakira ute? Tamba numva nyine bikomeje gutyo nta kibazo. Ko mba numva niba kuri Salus bakirikoresha bakaba bumva ari kibafite akamaro nta kibazo kuri njye nyine kurikoresha kuko nta effect nyine mbi bingira. Umwana wawe afite nda nk'imyaka 5 nk'icyo gihe akazakubaza ati uwo muntu koko ni wowe kandi wenda uzaba uri umukecuru n'urugero uzabyakira? Nacyo nyine namubwira ko ari njyewe nuko byamugora kubyemera ariko nyine ni gutyo nabimubwira akabimenya nyine. Muri iyo twakubonyemo izo mpano ebyiri abandi bana muvukanamo bo babonamo izihe mpano? Mvukana n'undi mwana umwe w'umuhungu ariko we impano ze se navuga ko impano ze ni ugucuranga aracuranga akina na acrobasi ndumva ibyo ngibyo na baskete ndumva ari byo navuga. Bivuze ngo azajya acuranga nawe byine? Cyane cyane. Hanyuma rero wakunze n'ubundi no kumvikana ugira inama abana mu biganiro bitandukanye imbere heza n'iyo migani wagendaga ubongereraho ukaganagara kubabwira ngo tuzakomeza gace kubutaha tubabwira ibi n'ibi uyu munsi nizihe nama noneho uba? Yeke abana agira inama cyane cyane ku bantu bifitemo Imana ariko batarazizamura buriya ntago ari byiza kwitinya. Kwitinya kandi ibyo bya mbere warangiza ugashaka amakonekisiyo kandi n'abantu bagenda baguca intege kuko akenshi iyo umuntu afite impano abantu bamuca intege ari benshi gusa ntagabura n'abakeya bamuzamura. Rero wirengagiza abo baguca intege niba ari n'ahantu wumva hatagenda neza ukabikosora abo ngabo bakuzamura ukabumva cyane akaba ari nabo wiyegereza kugira ngo ibintu nyine bikomeze bigende neza kandi bizakure. Tubwiye ko wiga telecommunication
telecommunication umva ishaka kuzayimaza iki mu gihe uzaba uyisoje telecommunication sinavuga ko nenza ikomeza neza gusa nzakomeza igice cyayo numvaga nshobora kwiga communication nyuma yawo ariko nyine nago ndabimenya neza twagutumiriye kuri icano yacu inkuru TV tukikubwira ko uzaza imbere y'iyi kamera wabyakirite sha zumubwire gutera nago navuga ngo nagize ubwoba urumva gusa nago nkunda kuba imbere ya kamera cyane nyine umva numva nazi gusa nyine ni byiza kandi nta kibazo biba bintwaye bisaba nyine mbanza nkahumeka ubundi nkaza niyo mpamvu babanje gusubika warimo niyo mpamvu pe ariko se ni nk'abahe banyamakuru waba warakunze no muri icyo gihe uko biri kose nawe ukimenya nyako ari wowe uvugira kurira uvuga amasaha ntekereza ko byaguteye gukurikira iyo radio cyane ni nk'abahe banyamakuru icyo gihe waba warakunze Shana nago nakundaga kumva radio cyane ngumvuga ngo kuri Salus wenda hari abantu nagiraga cyane gusa abantu nareberagaho cyane icyo gihe yari mama urumva n'undi muntu twate nkanze numva ari bo bantu nakundaga cyane kuri Salus naho kuri ubu ngubu nakundaga ntuza Josiane ukora kuri Ten ufite impano byangi gukuza impano yo kubyina mu byukuri buhari ahantu ufite uyikuriza kubyina hari famiye mbamo yitwa DOD no kuri Instagram nyine iriho yitwa DOD family ibamo tubamo turi abantu munani niba atari icyenda yego kandi abamo abana bazi kubyina rero nibo bagenda bamfasha nyine kugira nanjye nikuze aya nabahunga ubu nabahungu banza ari barinde njye mukobwa urimo baracyashaka abandi bakobwa niwe watinyutse nyine ese shaka bakobwa babuze ako bazaboneka nta kibazo bigutera kuba ariwe mukobwa wenyine urimo aya nta kibazo bintera kuko abenshi abo tutigana ubu ngubu twariganye abandi ni inshuti nyine gutyo mama nta kibazo nyine Atubwiye rero nanone ko ufite imyaka 16 ariko ukaba wiga mu wa gatanu w'amashuri yisumbuye umuntu abyumvise ahita yumva ko uri muto cyane utakabaye ugera aho ngaho watangiye ufite imyaka ibiri natangiye maternelle nasimbutse mu wa mbere ntangira mu wa kabiri maternelle mfite imyaka itatu njya mu wa gatatu mfite ine ntangira mu wa mbere primaire mfite itanu ndangiza mfite 11 njya mu wa mbere 12 ngera hano nyine mu wa gatanu 16 kwiga ukiri muto hari ingaruka byakugizeho cyangwa ni nziza cyangwa ni mbi mbona nta ngaruka ko mbona njye ari byiza kwiga uri mukuru cyane mbona nyine uburi gusazira mu ishuri hari ibintu byinshi biba biri kugucika kandi uburi kugenda nyine ukura rero kwiga ukiri muto ukarangiza hakiri kare mba numva ari byo byiza hanyuma rero Jamila uciye aho ngaho ku ntuzuru tubwiye yuko ibyo bintu wakunze kugenda noneho usa nk'ubivamo ahubwo ukaba ugiye mu byo kubyina mu by'ukuri mama wawe we iyo mpano yakubonagamo yo gukorera kuri radio wumva yo uzayikomeza cyangwa wumva waratandukanye nayo kuko hari abantu bashobora kuvuga bati narafitemo impano y'itangazamakuru nge mbonye opportunite urumva mbonye opportunite yo gukora wenda kuri radio cyangwa kuri televiziyo wenda maze gukora nabikora ariko nyine kuri ubu ngubu mba numva nago nagariho navuga nshaka kuganisha nagariho nshaka kuganisha future yanjye cyane ariko nabyo mbonye uko mbikora nabikora cyo umushaka kwiganisha muri moderne aya nyine nabyo birimo kuko mba numva nyine nabyina kandi nabyo bigakura nyine nabyo bibaye byiza byakunda ariko nyine umuntu agomba kugira n'ibindi bintu ku ruhande intego zawe mu kubyina nizi kubyina kubera ko kuri ubu ngubu urebye hashize igihe kitari kinini ntangiye kubyina
banchaka kubanza nyine kugira kubona ama connection n'abantu hari abantu bamaze kuba ba professional nyine mu kubyina rero guhuza nabo tukamenyana role model wanjye ni umukobwa witwa Analyse ni umubyinnyi wabyina hip hop ariko nagaruwe mu Rwanda niwe rero mfata nka role model wanjye mu kubyina yatangiriye hasi nawe yatangiriye hasi kandi nago yari afite ntuza navuga ngo ubushobozi buhagije kandi yabyize mu gihe gito nagucika intege nyine ibintu nk'ibyo hanyuma mu myitwarire rero nkunda Rihanna kuko impamvu mfata Rihanna nka role model wanjye ni wa muntu ukunda abantu ugira umutima mwiza akunda gufasha nagacana intege ibintu nk'ibyo nyine niwe mfata nka role model wanjye kuyemo mama mama arabanza nase ukunda gufasha cyane ubuse umuntu yavuga nk'umuntu w'umwana afasha gute nta bushobozi arabana bumva yuko gufasha ubundi bisaba ubushobozi buhambaye we nk'umwana hari ibikorwa byo gufasha ufasha cyangwa ukavuga ngo ndifuza ko mu gihe kizaza nazatanga ubufasha bungana gutya buriya rero gufasha ntabwo bisaba ngo ubure umukire ushobora no gufasha umuntu wanamuganirije gusa ariko nyine hari n'abantu baba bakeneye kubafasha biri fiziko nyine nyine ukabahereza ibyo bakeneye mu gihe ubifite mu gihe utabifite ariko ufite wa mutima wo gufasha nabyo nta kintu biba bitwaye wabitekereje ariko nyine niba ntabyo ufite nta kibazo mu gihe ubifite bizashoboka rero njyewe iyo mfite icyo gufashisha ndafasha iyo ntacyo nyine nakora iki se atoze ni nk'igihe gikorwa uvuga uti ndifuza kuzafasha abantu mu gihe nzaba ngeze ahangaza mba numvasha njyewe buriya mba numva wenda nuko nyine amafaranga ari ibibazo ariko ndamutse mbonye nk'amafaranga ndi umukire nyine nazashaka abana mfasha kuko urebye abana baba bagera nyine ku bintu byinshi iyo ubafashije hari ibintu navuga subu hari ukuntu subu mvivuge gutera iyo ufashije abana ushobora nyine hari ibintu batari kugeraho ubu ubafashije kuzageraho mba numva rero reba nk'abari abana baba ku mihanda mba numva ari bo nazahira kuko mbona ari bo babaje cyane wagiriye inama abantu muri rusange cyangwa se ababyiruka abana b'abakobwa bo wabagiriye na abana b'abakobwa rero kubagira inama sonda wagiriye abana b'abakobwa inama nabagira ni ukwitinyuka nabo kuko abana b'abakobwa nabo usanga bakitinya bumva ko hari ibintu batakora ariko ngiye ikintu nababwira ni uko bashoboye nta kintu batakora keretse batabishaka naho undi babishaka nta kintu batageraho muri iki gihe cya COVID-19 ntago muri kwiga aya mezi yose muri kuyakoresha iki aya mezi rero abantu bakoramo ibintu bitandukanye nkanjye ndi gushaka ukuntu nazamura kubyina hari abantu bashatse akazi hari abakiri iwabo nyine biyicariye tu bategereje ko amashuri nyine afunguka ubwo nyine buri wese ari gukora icyo yumva kimunejeje uzasubira ku ishuri warabyibagiwe aya nibyo nakibagirwa ubuse si tuzatangira koko banza tuzasubiramo mu mikino si ujya ukiniye sha mikino narayiretse nakinaga ntuza netball nkiga tronkome sha si unakubwira nkirangiza tronkome nagiye kwiga ntabwo bayigiraga kandi nabwo nkihiga aho bayifite ntabwo nayikoraga cyane kubera imyitozo yo kubyina ubwo rero kubyina no kugira no gukina byajyaga bihura cyane nyine simfata umukino do hari iby'imikino ujya ubikurikira wenda ukagira nk'ikipe ufana sha wapi ntabwo njya nkurikira imikino indirimbo z'ujya uzikurikira ubu ni iyihe ndirimbo yo mu Rwanda cyangwa se n'uwuhe muhanzi mu Rwanda ukunda wenda hanze ho ndumva batubwiye rihana ubwo ngubwo n'ubundi niwe uza ku mwanya wa mbere mu Rwanda ni iyihe ndirimbo ukunze cyangwa n'uwuhe muhanzi ukunda muri rusange
muri rusange umuhanzi nkunda mu bashyashya nkunda Areaways na Nelngabo. Ariko indirimbo nkunda muri aka kanya nitwa Amafomira, nubwo ntibuka nyirayo. Ariko niyo nyine niyo mba numva ari nziza.